Itorero ntirishobora rirashobora kurwara ndabyemera. Rirashobora kuremba ndabyemera. Rirashobora kuja nko muri koma ndabyemera. Ariko itorero ntiryapfa. Mu kilatini ngo ni sacularisium. Le sacularisium. Sacularisant l'abandon de la foi. Iyo sacularisium harimo siècle. Inyuma y'ikinyejana itorero kuva na kera ryarayobaga. Ligatangira kubura uburari. Iyo imyaka ijana irangiye murebe ya deperi yacu rimwe iraza ku irimwe irakabakaba za mirongo ingahe. Inani ihirya. Icyo gihe hariyo les infiltrés. Hari utuntu twiza monyigisho z'ibinyoma abantu bagahaguruka abahanuzi b'ibinyoma bashaka kudevier ibisigishitsi turabizi. Nyuma y'imyaka ijana abantu barahaguruka bahaguruka itorero niko byabayeho kuva kera. Tugeze muri wa mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana aho turi kumwe na pasteri ndetse akaba n'umushumba Mutima Jonathan. Mushumba tubahaye ikaze. Urakoze cyane. Yego Imana ishimwe cyane twishimiye. Unemerere dusenga Imana. Imana yacu turagushimira kubw'ubuntu bwawe bwinshi n'imbabazi zawe. N'umurava. Imbabazi zituma tudashiraho kandi zihora zunguka uko bukeye. Turi imbere yawe n'imbere imbaga nyinshi y'abakristo benshi baduteza amatwi. Turakwinginga ngo ubane natwe twebwe dukwe nka mikoro uvugire muri twe wubaka imitima y'ibihumbi byinshi y'abakristo benshi badukurikiranye ku bwa Yesu Kristo mwami. Amen. Munemerere dusome mu ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo 16 umurongo wa 17. Ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo 16 umurongo wa 17. Yesu aramusubiza ati, urahirwa Simoni wa Yona, kuko umubiri n'amaraso atari byo byaguhishuriye, ahubwo ni Data wo mu ijuru. Nanje ndakubwira nti uri Petro, kandi nzubaka itorero ryanje kuri urwo rutare, kandi amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Nzaguha ifunguzo z'ubwami bwo mu ijuru, kandi cyo uzahambira ku isi mwisi kizaba gihambiriwe mu ijuru, n'icyo uzahambura mu isi kizaba gihambuwe mu ijuru. Amen. Reka twongere mu Baefeso 3:10. Kugira ngo muri iki gihe abatware n'abafite ubushobozi bo mu ijuru mu buryo bw'umwuka bamenyeshwe n'itorero ubwenge bw'Imana mu buryo bwinshi. Kugira ngo muri iki gihe abatware n'abafite ubushobozi bwo mu buryo bw'umwuka bamenyeshwe n'itorero ubwenge bw'Imana mu buryo bwinshi. Amen. Twongeye kubashimira cyane kuba tubana kandi tugasangira ijambo Imana iba yaduhaye. Imana ikomeze ibaha umugisha kubana natwe, kutwunganira, kudusengera, kutugira inama, ndetse n'abo tuyigira n'abatubaza. Imana ibahe imigisha myinshi. Dukomeje gushimira ubuyobozi bwite bw'itorero ryacu bwatekereje iki gikorwa cyo kwamamaza ubutumwa. Ni nk'aho umwuka wera wari wateguye ko azaba igihe abantu batabasha guterana nk'uko babyumva, bakatubonera uyu mwanya. Imana ibahe umugisha. Uyu munsi turaza kuganira hejuru y'ijambo itorero. Itorero ni iki? Turaza no gusubiza ibibazo abantu bibaza. Turavuga itorero iryo ari ryo, n'iki itorero kitari cyo? Ikitari itorero. Tuvuge n'itorero iryo ari ryo. Turavuga icyo itorero ritari cyo.
c'est que l'église n'est pas no kuvuga icyo église cyangwa sitorera ari ryo. Ntabwo ni kuru ndende ni somo rirerire. Abanyeshuri biga Bibiliya iryo ni ishuri rifata umwanya n'umwarimu ecclesiologie ifata umwanya munini kuvuga hejuru y'itorero mu minota mike ahubwo tuzagenda tuvuga gake gahoro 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 kuko mukuri ni kintu kinini itorero niki hariho itorero ry'isi yose le sens universel église universelle hakaba na église locale munemere nsobanura ibyo bintu itorero riri ku isi yose ni itorero rya karere itorero ryo mu Gatenga rya Kicukiro itorero rya Nyarugenge itorero rya Gasabo ayo ni amatorero ya karere kugeza ubu ngubu abantu bagira confusion bavuye ayo mazina turuka he abandi bakavuga ngo ni mpamvu ngo kubera ko leta ifite uturere 30 ntawo bihuriye ahubwo itorero rya karere niho twageze mu essence le vrai essence de l'église locale niho twageze aho bigomba kwitwa église antioche d'église de Jérusalem itorero rya Efeso na matorero ya karere amatorero ya hantu kanisa la mahali narimvuze ko hari itorero ryo mwibanga cyangwa se itorero anniversaire ni itorero ry'abakristo bari mu isi yose bavutse ubwa kabiri kandi amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo baba barafuye cyangwa bariho iyo ni église universelle itorero ryo mwibanga cyangwa se ry'imwisiyose no hariho ni itorero rya karere itorero rya hantu n'abakristo ni itorero rimwe abakristo nabo bakijijwe banditswe mu gitabo cya pastori kandi bashumbwe na pasteri bihanye ibyaha bakakira umwami Yesu bakabatizwa amazi menshi abo rero ni abakristo bari mu itorero ry'akarere gusa akantu tuzavugaho umuntu ashobora kuba mu itorero ry'akarere atari muri église universelle umuntu ashobora kuba mu itorero ry'akarere akandikwa ariko kandi ntabe mu itorero ririya torero twavuze ya haraho byanditse mu Baheburayo 12 ngo twegereye itorero ry'abana b'imfura banditswe mu ijuru siva kwake Mungu haleluya ndaza kuvuga rero munemerere ndagerageza kwihuta kubera umwanya itorero rita icyo ritari c'est que l'église n'est pas itorero si nyubako nk'uko abantu babitekereza iyo tuvuga inyubako batima torero ryiza ry'Iremera rya Nyarugenge n'igahandi iri yani batima ariko si église ntabwo ari église ntabwo ari torero itorero ntabwo ari inyubako itorero si shirahamwe itorero si kigo cy'ishoramari itorero si ishami ry'idini ry'abayuda ahubwo itorero kandi si ubwami bw'imana kuko ubwami bw'imana bukubiyemo ibiri mu isi byose abamarayika n'abera bo mu isezerano rya kera n'irishya itorero rikoreshwa gusa ni igice cy'ubwami bw'imana reka mvuga icyitorero iryo ari ryo itorero ni iki
Itorero n'ubushake bw'Imana. Nushaka kumenya ubushake bw'Imana uzabimenyera mu itorero. Itorero niryo shingiro y'ubushake bw'Imana. Mbere yuko haba abanyamahanga abayuda n'Abisirayeli, Imana yari ifite itorero mu bitekerezo byayo. Itorero ni irya kera. Abantu benshi bavuga naissance de l'église kwa ari muri Pentecôte, nibyo niho byatangiye, ariko mu mugambi w'Imana, mu mugambi w'Imana, muri projet y'Imana, itorero ryabayeho isi tarabaho mu migambi y'Imana. Itorero sakandukaje vuba, saganduka manutse vuba, si ahubwo ni kintu Imana yaremye yari ifite mu mugambi wayo mbere y'uko isi n'ijuru bibaho. 17 Yohana umurongo wa 5, Yesu aravuga ngo nubahiriza ngarurira cya cyubahiro nari mfite kera isi itararemwa. Haleluya. Ngarurira icyubahiro, nsubize icyubahiro icyo nari mfite mwami mana yanje isi itararemwa. Isi itararemwa Kristo yari yarateguwe kwa zaza kuba umutwe w'itorero, afite icyubahiro cyinshi. Reka mbabwire, itorero ni umukumbi w'Imana. Hari ibintu byinshi dushobora kuvuga kakanya tuganira ku itorero, ariko twavuga bike gusa. Naringize ngo mbabwire itorero n'abantu b'Imana. Petero 2:9 ni n'abantu b'Imana. Nimo ndasobanura itorero. Icya kabiri ni umukumbi ukeneye kwahuka ukavomererwa no kugaburirwa. Bashumba bagenzi banje bayobozi, dufite inshingano kubera ku itorero ari umukumbi ukeneye kwahuka, ukeneye kuvomererwa, ukeneye no kugaburirwa. Itorero ni umuryango w'Imana. Muri uwo muryango hakeneye ubusabane. Nirwo rufatira ubusabane, communion fraternelle. Abantu bazana ibice, abantu bazana intambara, baba barimo batari mu mugambi w'itorero. Baba itorero rigomba kuba umuryango, ni famille, ni frère. Mu mazina itorero ryagiye ritangira iry'abakristo ryabaye ejo bundi muri Antiokia, ariko ubundi bitwaga umuryango, le frère, frères en Christ, bavandimwe, aba le sœurs en Christ, bashiki bacu na bene data muri Kristo. Itorero ni umuryango w'Imana. Abantu bavutse ubwa kabiri baba umuryango umwe. Ikindi, itorero ni ishuri. Muri iryo shuri harimo ibintu nka bitatu. Ririmo abigisha, bigisha neza, ririmo abigishwa, ririmo abigisha, ririmo no guhana. Le punition. Yari abakristo beza, bemera no guhanwa, bemera no gucaho. Reka nsubiremo. Nari mvuze ibintu bitatu. Imiterere y'itorero. N'abantu b'Imana. Petero 2:9. N'umukumbi ukeneye kwahuka, kuvomererwa no kugaburirwa. Gatatu, n'umuryango w'Imana, ni famille. Uyu muryango ukeneye ubusabane, kuko ubwo busabane ari rwo rufatiro. Ikindi ni ishuri. Iyo abantu mwese mwakiye mu ishuri, haba hari mwarimu, haba hari abigishwa, haba hari no guhana, amapinisyon, le punition. Mu mashuri bagacaha, bagahana. Ibyo niko abanyetorero bameze. Itorero n'abaturage basha kandi batanga ibintu bisha. Iyo abantu bamaze kuvuka ubwa kabiri bahamagawe na
ntabwo naturutse hirya kuvuga abantu bahamagawe bafite umugambi wo gukorera Imana bavuye mu isi bakavuga ubwa kabiri. Ariko kandi hari ibintu nka 10 cyangwa nk'icyenda itorero abanyetorero nyakuri batanga. Byumveho nagakiza kubarimbuka, agakiza kubarimbuka, umudendezo kubari mu bubata. Abanyetorero batanga umudendezo, agakiza kubarimbuka, umudendezo kubari mu bubata, kwakira nta mpamvu abatagira ababakira. Abanyetorero twebwe turakira, twebwe turakira. Hari umuntu wavuze ku mafaranga aravuga ngo amafaranga kuyasohora ngo uzu yasohora witonze ngo ariko kuyakira uzugira imbaraga. Abo nabakontabure. Ariko natwe uko tumera abakozi b'Imana, kwakira, kwakura, kugomba kuba kwinshi, kwakira nta mpamvu. Abantu bakugana mu nzu y'Imana ni ukubakira sans condition aucune. Haleluya. Aho twakoze, abo twakoranye barabizi. Oh, naravugaga ati karibu ibijanye na za recommandation zizakomeza zize gahoro gahoro. Ntabwo kwari ukushaka gukura abantu aho bari, ariko kandi ni ukwakira umuntu nta mpamvu. Abatagi cyane cyane abatagira ubakira. Itorero ryakira abantu badafite ababakira. Ikindi amahoro kubafite ubwoba. Muzi ko abantu isi itera ubwoba, niyo turota abantu bagira ubwoba, n'imibereho itera ubwoba. Ariko abanyetorero cyane cyane abavuga butumwa batanga amahoro kubafite ubwoba. Ubwoba burahari. Korari iwacu yitwa Iriba izivuga ngo ubwoba nibushire. Iki gitondo nkuzaniye amakuru meza, ubwoba nibushire. Niyo isi yaguhagurukira. Oh, iravuga mu 46 biravuga ngo Zaburi ya 46 ngo nubwo bambambira mahema. Ngo kuntera numukiza utabura guseruka mu byago na makuba. Amahoro kubafite ubwoba, gukira kubarwayi. Abarwayi barakira n'ubu ngubu. Yesu ko yari ari muri ya minsi n'ubu ni kwari ari marakiza. Umunezero kubababaye, umunezero kubababaye. Ibyo ni bitangwa n'itorero n'abanyetorero. Ikindi ibyiringiro kubihebye, ugatanga ibyiringiro kubihebye. Haleluya, haleluya. Ibyiringiro kubihebye. Ijambo twasomye ryavuze ngo ni kiganiro cyo muri Kaisariya ya Filipo, kiganiro cya Yesu na bigishwa be. Yazavuga arababwira ngo bantu banitande. Petero aravuga ngo tu uri Kristo w'Imana ihoraho. Aravuga ngo urahirwa Simoni. Izina Simoni risobanurwa mu buryo bwinshi. Hari abavuga ko rimeze nk'urubingo ruhungubana. Hari abandi bavuga ko ari rimeze nk'umucanga, ariko cyane cyane reka dufate nk'urubingo ruhungubanwa n'umuyaga. Ariko aramubwira ngo noneho urabaye Petero, ubaye akabuye. Urubingo nibuye biratandukanye. Ubwo uvuze aya magambo urakomeye. Kandi kuri urwo rutare ntabwo itorero ryubatswe kuri Petero, aha tuzahasobanura. Aravuga ngo kuri urwo rutare niho nzubaka itorero ryanje, imiryango y'ikuzimu ntizarinesha. Itorero icyatumye bivuga imiryango y'ikuzimu ni ukubera ko itorero riba mu ntambara. Ndashaka kubasubiza ibibazo abantu baravuga ngo itorero ryarapfuye, itorero ntirikibaho. Abandi bakavuga ati ryarangiritse. Reka mbabwire, naza gusubiza ibyo bisubizo uyu mwanya. Itorero uburyo ryakozwe ni uburyo butangaje. Haleluya. Yaravuze ngo kugira ngo abatware n'abafite ubushobozi bo mu isi yo mu ijuru, abakomeye, abamarayika ba Satani n'abari abamarayika bari mu ijuru, bose ngo nibabona itorero batangarira Imana, bamenye ko Imana igira ubwenge butangaje, bamenye ko Imana yakoze ikintu kidashobora kwangirika, ikintu kidashobora kononekara, ikintu kidashobora kwangirika,
Itorero ntirishobora rirashobora kurwara ndabyemera. Rirashobora kuremba ndabyemera. Rirashobora kuja nko muri koma ndabyemera. Ariko itorero ntiryafa. Humura itorero ntiryafa. Imiryango ikuzimu kuko nyiraryo ni Yesu. Ntabwo ari rya mushumba runaka. Ntabwo ari ryo umuyobozi runaka. Ni itorero ryanje. Nzaryubaka ku rutare. Imiryango ikuzimu ntizarishinda. Dufite agaciro, turi abagore ba Kristo. Turi abakazana b'Imana bagabo n'abagore. Turi abakazana b'Imana turi mu mugongo w'Imana. Humura itorero. Ikindi kandi ntabwo riragenda. Hari n'abantu bavuga bikantangaza ngo ryaragiye. Ryagiye ryari. Umunsi bizagenda izaba ari katastrofike. Nta mahoro. Aka gahenge tubona, uyu mudendezo tubona, ya, nuko itorero rikiri mu isi. Korari kuboko kw'iburyo buvuga, uracuruza ukunguka, uragira ingendo, ugapanga bigakunda, nukubera eglise, haleluya, nukubera itorero riracyahari, itorero bakristo ntaho riraja. Ariko umunsi umwe rizava mu isi. Kandi ntiryapfuye, ntirishobora. Rirashobora kurwanywa. Reka mbabwire itorero rishushanywa rirashushanywa itorero rirwana kandi rikanesha itorero ryubatswe ku rutare kandi ryubatswe na Kristo ubwe niwe wakoze igishushanyo kandi araryubaka niwe wakoze igishushanyo cyaryo kera bariya ba architect ararikorera igishushanyo kandi abari uryubaka itorero rigizwe nabahamagawe itorero rihangana n'amarembo ikuzimu itorero rifite ifunguzo z'ubwami bw'Imana haleluya itorero riri mwisi ariko kandi risabana n'ijuru rihora mwisi ariko kandi riba rifite communication y'ijuru Imana idufashe bakristo kumenya ibyo bintu kumenya umugambi w'Imana ku itorero. Reka mbabwire kubera ibihe bigoye. Kubera ibihe bigoye. Abantu bagenda bitiranya abantu bakashira mu tundi tundu bakayoberwa. Nukuri basitara ku ijambo ryo bagenewe. Bakayoberwa itorero bagacanganyikirwa. Ariko nyamuneka reka twongere twiga itorero ry'Imana. Itorero ry'Imana kuba umunyetorero ndaza kuvuga ndaza gusobanura kuba umunyetorero bitanga iyihe migisha ku impamvu zituma abantu bataba abanyetorero ndaza kuvuga ibintu biterera abantu kutaba abanyetorero ndabivuga mu kanya ibintu bimaze gukomera abantu batangira kugoreka abari mutundu tugenda twemfiritera hari habigisha bibinyoma hari hamasega yayandi yavuze ngo azaza ntabwo ntukanye ariko abantu bagenda basitara hari jambo ryitwa muri theology mu kilatini ngo ni sacularism le sacularism sacularisant l'abandon de la foi iyo sacularism harimo siècle inyuma y'ikinyejana itorero kuva na kera ryarayobaga rigatangira kubura uburari iyi imyaka ijana irangiye murebe ya deperi yacu irimo iraza irimo irakabakaba za mirongo ingahe inani hirya icyo gihe hariyo les infiltre hari utuntu twiza mu nyigisho z'ibinyoma abantu bagahaguruka abahanuzi b'ibinyoma bashaka kudevier ibisigishitsi turabizi nyuma y'imyaka ijana abantu barahaguruka bahaguruka itorero niko byabayeho kuva kera iyo imyaka ijana ibaye nicyo gituma bivuga ngo itorero ryubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi iyo sacularism irimo siècle irimo ijana iyo mutabaye maso abantu batakibona uburari imyaka ibihumbi bibiri birarangiye ba Petero intumwa bavuye ku isi rero hari utundu twudusha tuza nicyo gituma haleluya tugomba guhagarara ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi tukareba imana yabwiye Mose
wa munsi mwereka inshusho yihema ryibonanirira amubwira ngo wubake attention wubake ukurikije nuza kubaka uzakurikiza ibyo wabonye kuri wa musozi ariko muri kigihe abantu barubaka uko bashaka abantu barubaka itorero mu buryo bumva n'uburyo batekereza ariko itorero rya Kristo sifa kwake Mungu rirahari nyiraryo ribereye maso ntiyarireka ararikunda araryishira kugeza ubwo azaryishira ridafite umugayo cyangwa z'umunganyari sifa kwake Mungu haleluya niyubatse ku rutare munsi mwe nagiriwe ubundi kugera Kaisariya ya Filipo ahantu hari isararo y'amazi aho yavugiye iryo jambo ahantu batambaga ibitambo ngo birabacungura ariko aza kuvuga ngo iriya kuzimu iriya sararo nandi masararo yingirwa bwenge ningirwa bahanuzi bo mu minsi y'imberuka ntibazatsinda itorero kuko ninje waryiyubakiye ninje waryiyubakiye ninje waryiyubakiye oh ni itorero rya Kristo nigeze kubwira abakristo biwacu kuri share ndavuga ngo ntiyagira umuntu uzatanga gahusa kigaburo ryera uzamubwire ngo iryo gaburo si rya mushumba nagusaba gahusa president wa Kora uzamubwira ati reka reka dore nansaba nje mushumba ngo none se ko bavuze ngo ni wewe ndavuga toreka ni meza ya Bwana ni gaburo ry'umwami sive kwa Mungu ntabwo ari gaburo rya pastori ntabwo ari gaburo rya badiakoni kandi numva ndikumbuye sifa kwake Mungu numva dukumbuye igaburo ryera hari abantu bazarya igaburo tubaye intasho nk'iremera anishirongi n'ahandi namenya amakuru ko muzegera uruhimbi Imana ibaho umugisha muzagire ifunguro ryera kariko mumenye ni meza ya Bwana nifu rigira amazina ndashaka kuvuga nagira umunsi wo kuganira ku igaburo ryera ariko reka mbabwire ni ifunguro ry'umwami itorero ni ry'umwami tirizanyeganyega ntawari nyeganyeza nubwo rishobora kurwara rirarwara rirarwana rikwiri ivumbi ariko hari umuhanga wavuze ngo nubwo ninyura mu ivumbi ngo harundi muntu reka mbabwire uko bunyana yabonye itorero yabonye umuntu wamenye amazi mu muriro ngo ayamena mu amazi ariko umuriro ntuzime ngo baribaza ngo se kubera iki umva kubera iki ari amazi atazimya uriya muriro ngo baza kumwereka tireba hariya mu nguni siva kwake Mungu ngo abone umuntu wari ufite imperezo y'amavuta ngo amenamo umuriro n'amazi igi n'amavuta igifite imbaraga n'amavuta watireba impamvu nyiri torero arimo aramenamo amavuta nubwo bamenamo amazi abantu bararihagurukiye abantu bahagurukiye itorero bararivuga uko bishakiye mu gitondo na nimugoroba ariko haleluya haleluya hari muri muri mena mwa mavuta niki gitondo yari menye mwa mavuta nico gituma ntabwo badufite torero ry'Imana torero rirahari bamigume bamene mwa amazi ariko munguni siva kwa Mungu munguni harimo Kristo wari firiye wari bambiwe arimo ararisuka mwa mavuta nico gituma ritazazima urubingo ruvunitse sinzaruvuna n'urumuri rucumba sinzaruzimya haleluya ndumva merewe neza ndumva kugendererwa n'Imana muri iki gitondo ndumva hari kimana irimo vuga ku itorero ryayo nico gituma umuntu wese agomba kwirinda kwagenda umuntu nakwiye kuvuga itorero ngo ibivugira kantu wavuga umuntu wamvuga ndu umuntu wavuga mushumba wacu mukuru wamuvuga ariko hatari kusema kanisa la Mungu umuntu we wamuvuga haleluya ari kwitorero itorero wirinde torero wirinde nyiraryo aribereye maso nyiraryo aribereye maso arimo aramena mu mavuta reka mbabwire ibi bintu kweri ki abantu benshi banga kuba banyetorero ngiye kuvuga ibintu nkabingahe abiwacu bakunda kuvuga ngo pasteri tubwire utundi 9 reka ntubabwire utundu dutuma utaba abantu benshi badakunda kuba banyetorero impamvu ya mbere ni ugutinya gukomereka kuko baba barakomerekejwe n'abandi bashumba
Ezekiel 34 Yeremia 23 Yohana 10 hari gihe waba warahuye n'abashumba bakagukomeretsa noneho bikagutera kuvuga ngo sinzaba munyetore ariko yo simpamvu yo simpamvu gukomeretswa n'umushumba n'umuntu wa mugore nza ntangara ana burya eri yari yamukomerekeje eri yamwise umusinzi ari mu masengesho kandi amasengesho yo kwiyiriza ariko aravuga ngo wa musinzi kazi uri mu biki iyaza kuba umuntu wa none aba yaragiye kurega umva iyaza kuba umuntu wa none aba yaranditse amatransmikopi akamurega mu ruremba tumushumba yanwe ariko umva umugore wahuye na Yesu umva umugore w'Imana umva umugore waruzi cyo gukora mama wa Samweli yaravuze ngo mushumba wanje ntabwo ndi umupfafa ahubwo naje gusuka umubabaro kuwiteka sifa zina Mungu aliye juu haleluya uwo munsi atahana Samweli na Eli ayira aravuga tewe ubwo ari uko bimeze Imana yumva amasengesho yawe Imana ikumvire ngo arataha abonana n'umutware we ngo aratwita asama inda ya Samweli impamvu ya kabiri ni ugutinya kugengwa n'amategeko hari abakristo b'ibyigenge badakunda kuyoborwa icyo kigatuma taba umunyetorero ariko ndakwamamariza ni wewe bizarusha ni wewe bizagora kuba ibyigenge icya gatatu ntabwo bizera ko aha bashaka kwibera abakristo bari mu itorero tagaragara havuga ati njye na Yesu birahagije nshobora no kwirinda ibyaha nshobora kutagiraho mbarirwa ariko nkaba umukristo njyewe na Yesu pwe ubundi bwo ndaje mu itorero abapasteri abanyabyaha abaki reka njyewe nzagendana na Yesu gusa tushobora kuba umukristo utari muri eglise lokale ndakwamamarije uyu munsi ntushobora kwakirwa mu itorero ry'Imana uta wakirwa ku mana ukoherezwa mu itorero ukaza kwerera mu imbuto ntushobora kuba ukakirwa ku mana wamara ni nkaho irya pipiniere rwa rubuto rudashobora gukomera utari mu pipiniere tushobora gukomera utari muri eglise lokale utari mu itorero kane ntibagira umwuka wo kubaha n'abantu baorgeye abantu cyane cyane ngo mu minsi y'imperuka ngo hazaba ari indashima abatubaha muri iki gihe turimo turahura nabo abantu batubaha gatanu bakunda kwiyobora kwitegeka kwigenga imyifatire ivuga ngo njyewe na Yesu birampagije nta kindi nkeneye cya gatandatu ntibashaka gutanga icyacumi mu itorero ngo barifashe aha indi mpamvu reka nyivuge nubwo hari abantu benshi bavuga ngo ntikavugwe la Bible est claire Bibiliya iragaragara impamvu bituma batabanyetorero nukwanga gutangira Imana kandi gutanga numugisha kuruta guhabwa ikindi tibashaka gukosorwa no guhanwa cyangwa kurindwa iyo mukozeho aha ibintu biracika ntibashaka gukosorwa no guhanwa kuko navuze ngo ni ishuri ririmo abigisha ririmo abigishwa ririmo na punition kandi bibiri iravuga ngo uza imethode zo guhana zirimo wo guhanwa ahanwe c'est la bible umwana udahanwa bari kibyarwa aha ntibashaka kugira icyo biyemeza gukora ahantu bahagaragara ntibashaka ko ari umuntu babaza icyo bakora cyangwa kugira inshingano bafata abo ni impamvu narimvuze impamvu ni impamvu icyenda cyangwa se icyenda zituma abantu bataba abanyetorero reka nivugire nsoza imigisha nono kubemera kuba abanyetorero nayo ni imigisha icumi reka nyivuge nono vuba vuba imigisha iranga abanyetorero bwite kuba umunyetorero bitanga umutekano mu muryango w'Imana umutekano kugira aho ubarizwa kuba wiremera kuba wakicukiro share kuba wa rwampara
bitanga umutekano mu muryango w'Imana. Kabiri, ubusabane kugira hubarizwa. Hari abantu bameze nk'abamba batagira. Iyo umubaje usengera he, ngunda kubabaza abakristo nje wonsengera. Ngo rimwe na rimwe. Ngo rimwe na rimwe mbandi seje mu ngo rindi rimwe na rimwe ngo mbandi kwagitwaza ngo rindi rimwe na rimwe mbandi kicukiro. Abo ngabo abo bafita dufita akazi ko kubatunganya bakagiraho babarizwa. Ah, umukristo abagwiriye abakristo bari mwe na rimwe mubabwire. Bitera ubutekano kugiraho barizwa. Kurindwa ibirura 13 abaheburayi murongo wa 7 ibyakozwe n'intumwa 22 umurongo wa 28 iyo umuntu abaye munyetorero ararindwa arindwa ibirura kandi uboneraho nibyo kurya by'umwuka no kugaburirwa ijambo ry'Imana abakristo ibyo barabizi ikindi cya gatanu ni guhanwa no gukosorwa no kuvugururwa bibaye ngombwa abakristo nyabakristo bemera guhanwa no gukosorwa no kuvugururwa bibaye ngombwa abantu benshi bare baravuga ngo kigeze n'icyo gi ngo cyo gukosora nikiye gi abantu badakosorekara nigiye gi abantu badakosorwa gatandatu umurimo w'ubugingo gukira indwara n'ubuzima buhabwa n'izindi ngingo z'umubiri wa Kristo cyo ni cya gatandatu cyo kuba umunyetorero cya karindwi gusangira n'abandi funguro ryera n'ubugingo navuze ko ndikumbuye n'ubugingo bw'uwazutse cyamunani urukundo kwitabwaho no kuzirikanwa mu buryo bufatika n'abandi bagize umubiri wa Kristo kansubiremo icyo ni cya ngira ngo ni cyamunani ariko ndangiza mu gushyigikira itorero utanga icya cumi haba mu nzira z'imigisha Maraki 3:8 nta muntu wakubwira ko azabona imigisha n'inyungu bigenerwa itorero rya Kristo niba atemera gufata inshingano z'abagize itorero rya Kristo. Reka nsubiremo. Nota bene. Nta muntu wakwibwira ko azabona inshingano ko azabona imigisha n'inyungu bigenerwa itorero rya Kristo niba atemera gufata inshingano z'abagize itorero. Imana idufashe ba Kristo bakundwa. Nababwiye ko ari ibintu birebire cyane kandi bikomeye. Ariko reka dusoze. Navuze itorero icyari cyo, navuze ikitari itorero, nagiye mvuga kandi n'ukunda abantu birengagiza. Ariko navuze kandi igituma abantu bataba abanyetorero, shoje mvuga imigisha ibonerwa yo kuba umunyetorero. Reka dusenge. Nyiri itorero, twagira ubuntu. Kuba umunyetorero nta kiguzi. Nukuri ntacyo natanga. Kwa neema kubwa nimepata sehemu yangu kanisani. Vita ya roho imekwisha, umenijaza utulivu. Mana ndagushimira iki gitondo kuwangiza umunyetorero. Mana nta sinari nkwiriye. Ariko mana waranguze. Ndi umukazana w'Imana. Ndi umugore wa Kristo. Kandi ndi muri entretien. Kristo arimo aranyoza kugira ngo azanishire. Urakoze gufasha abanyetorero bose badukurikiranye n'abandi bazaba abanyetorero kwa Yesu.